kumwicaye hano mwese hano mufite ibintu mutarangije ntabwo byo kuba muri mushakishwa n'inzego z'umutekano. Orohambaganirire we ndaje mbaho ingero zifatika n'ukuri murasanga kandi ibyo mbabwira ari byo. Inzoga zose ntabwo wazishyuye, abagabo barunyoye bagaheha bahise babyumva. Ntabwo inzoga zose ku tubari twose ziri peye, ntabwo mwishyuye rwose, kuko n'igitondo mukizwamo n'igitondo mubabarirwa iz'iryo joro ryakeye zari zanditse nk'ideni, ntizari zishyuye. Inda zose mwateye siko mwazemeye, kandi imbere y'Imana zirazwi ko zari izanyu. Izo nda zose zagoye gutuma ushakishwa iwanyu muri Nyamasheke, Rwemasha, Kazaza, Kizinga, Ngoma na Kirehe, Sake na Rukumberi, Gisagara, Runyombyi, Akanyaru. Aho hose wagombye kuba urimo ushakishwa, kuko hari inda wateye utavukishije, utareze. Nta n'ingosha y'umubyeyi, nta n'igikoma cy'umwana wohereje. Ariko Kristo Yesu il en est occupé, yarabyiokipye byose. Kabiri mu rwandiko rwa mbere 2:15 yaramubwiye ngo ujye ugira umwete wo kwishyira Imana. Mu Gifaransa aravuga ngo efforce-toi de te présenter devant Dieu. Gira umwete wo kwishyira Imana nk'ushinzwe twase wenyine ubwawe wijyana, ntawe uguhamagaye, ntawe ugusunitse. Efforce-toi, itera umwete ubwawe wo kwishyira Imana. Yo mwarakurikiye amakorari, mugakurikira abahanzi ku giti cyabo, muzagenze muzasanga indirimbo ituruka mu buzima umuntu yabayemo. Ntabwo muvuga ariko muramuzi, kandi abagukubitisha inkuba itagira amaso yabazaheramo. Byanga bikunda iyo umuntu aririmbye gutyo, haba hari abantu bamukubitishije inkuba, ariko bugacya bukongera bugacya. Burya haba hari amajoro menshi yaraye n'abatari buramuke. Donc indirimbo ugiye kuzigenzura usanga ari ubuzima bw'umuntu. Uri wo nguye uvuye aho ngaho, haza uri noneho uririmba ibindi by'uko yakuze, by'umugati na nido, bya capati n'amandazi, buri wese mu mwanya we. Niyo mpamvu aho twaturutse tumaze kuva Yesu atuvanyeyo, tuba dukwiriye kwezwa. Mu nyumve neza ngaha muti twezwa. Kubwemera nabyo ni kimwe, ariko kubusohoza nicyo gikuru cyane. Ndashimira Yesu wanshoboje kuza hano. Aba mpaje atari ubwa mbere, si ubwa mbere mpaje aha ngaha. Twakoranye umurimo w'Imana mu myaka yatambutse mu rusengero muzi twahozemo. None Imana yemeye ko no muri uru mpagarara, izina ry'Imana rishimwe.
nk'uko umushumba bivuze rero umwanya wagiye, ntabwo nibwira ko matsiyeri y'uno munsi turi buyikoreshe nk'uko twabyibwiraga, ariko mu bigisha batambutse n'abazakurikiraho nyuma yanjye, jyewe mfite ijambo rivuga ngo kuramisha Imana ibyo dukora. Amagambo dusanga mu rwandiko intumwa Pawulo yandikiye Abakolosayi igice cya 3, tuyasome umurongo wa 16 n'uwa 17. Abakolosayi igice cya 3 umurongo wa 16 n'uwa 17 haravuga ngo ijambo rya Kristo ribe muri mwe rigwiriye, rifite ubwenge bwose, mwigishanye, muhugurane muri zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, muririmbirana Imana ishimwe mu mitima yanyu. Kandi icyo muzavuga cyose n'ibyo muzakora, mujye mubikora byose mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, mu izina ry'Umwami Yesu, mushima Imana Data wa twese kubw'uwo. Haleluya. Cyane cyane iyi suteme bampaye kuvugaho iraza mu murongo wa 17, ni mwiri cyane, ariko n'uwa 16 ndawuvugaho. Ijambo rya Kristo ribe muri mwe rigwiriye kandi rifite ubwenge bwose. Aha dushobora kwibaza ngo se kugira ngo rigwire byasaba iki? Byasaba se mama kurifata mu mutwe? Byaba se bisaba gusoma duhereye mu itangiriro tukagera mu byahishuwe? Birasaba iki ngo rigwire? Mwigishije ahantu henshi, nabonye n'abigisha benshi, kuko buriya iyo ukunda kwigisha ukunda no kwiga. Iyo utabikunze nta muntu, nta mwigisha uba ukurimo. Ariko umwigisha nawe aba akunda kwiga, kuko aba yumva nawe ameze nk'umuntu uhora ashaka kugira ibintu avoma. Mu byo nabonye rero, nabonye abantu babiri, reka mvuge abantu babiri. Nabonyemwo abakunda kwandika, bagira notebook, bandika udukarine nk'utwo ngutwo na twajenda. Mbona n'abandi batega amatwi ntibandike. Namwe mwarabibonye? Ndashaka kubabwira ko abo bantu bombi naje kubakonsulta, nganira nabo, sanga bandika cyane sibo bagwiza ijambo. Sorry kubari batangiye kwandika. Ndaje mbabwira impamvu muri bukomeze kwandika, ndetse mbankuraje kwandika, ariko hari akantu mbongerereyemo. Nasanze nkunda no kwibwira no kwigisha gusa, kabwira none ko andika utuntu dukeya, ntago ari inama wandika, andika utuntu duke. Dore cyiza ni ugukurikira ugatega amatwi, ijambo rikageraho rigomba kubikwa ariho mu mutima, kuko ikarine agenda izibika ijambo. Ijambo rya Kristo rigwire hehe? Ntabwo ari kuriguza mu makaye rero. Mwenda murebye amajenda mbitse, kuko buri mwaka wose nagiye ntunga agenda kandi nkayigishirizamo, nkayiteguriramo. Ariko babwira kuri nanjye ubwanjye ndi umwigisha, ntabwo njya nkunda gusubira muri izo agenda. Nyamara kandi amagambo nigishije mu myaka yashize, nawe reba umuntu wigishije imyaka 44 nigisha ijambo ry'Imana, ariko ikinshimisha kandi kikamfasha nuko mpabwa ijambo ry'Imana rishya buri gihe. Ndabishimira Yesu wampamagaye.
ikintu cyo kurigwiza gifite umumaro uteye utya. Kurigwiza mu mutima. Umwami wacu Yesu Kristo mu rugamba yarwanye rwo gusubizanya na Satani ku musozi, Matayo 4:1, yarajyanywe mu butayu kugeragezwa na Satani. Yasubizaga ngo iki? Nimusubize mwese. Handitswe ngo. Haleluya. Handitswe ngo. Muzaba ari inshuro yasubiza 3 zose. Handitswe ngo. Handitswe ngo. Icyo ngicyo kirahagije ku muntu wabitse ijambo ry'Imana hehe mu mutima akarigwiza. Satani ntakeneye ibice, Satani ntakeneye ibitabo bikwirirwa ngo ni Yesaya 46:8 ndarema ibintu bishya, bikwirirwa ngo ni Yeremiya 33 ntabazana gutabara. Ntakeneye igitabo, ntakeneye ibice, ntakeneye umurongo kuko ntasoma. Urumva neza? Ubwo rero murwanyisha kumubwira gusa ko byanditse. Ako rero ugasubiza warakabitse mu mutima. Amen. Nakaba kagufashije kuko ntawe ukubajije ibice n'igitabo n'umurongo, ariko nibura mutsindishe ko urabyibuka, urabizi ko handitswe. Mana ishimwe. Murakakira ako kantu? Murakakiriye? Ugenda umusubize uti handitswe. Mukanya baririmbyi muri mu maririmbyi yikorare hariho ijambo ryaje muri vango ngo dufite Imana yatandukanye n'abantu. Ryari ndivuga ngo dufite Imana itandukanye n'izindi. Nta rindi shyanga rifite Imana nk'Imana yacu. Ibyo nubwo utabuza aho byanditse, ariko ukwiye kubyikomeresha ukabyihumuririsha nta bashyitsi wagize. Amen. Nta bashyitsi wagize. Niyo mpamvu mu nzandiko za Pawulo agera havuga ngo ubwanyu mwikomeza imitima, kuko hari ibintu ugeramo ntihaboneke abagukomeza. Impamvu bataboneka ni uko ibintu byawe biba byarabarenze. Ibaza kugira ibintu byarenze abantu kandi wowe ubirimo, gusa mukita iki mu buzima bwa Kristo. Ako rero niyo kaminuza yawe, bo baracyari sogonderi. Haleluya. Ihumuriza uvuge ngo nta yindi Mana, nta rindi shyanga rifite imeze nk'iyanjye. Amen. Ejo mu gitondo niwumva wazahaye, wumva ntaho bijya, wumva nta gahenge byaguhaye, wumva umutima umeze nabi, maso yabyimbye warayurira, wongera ugitumva Mana waravuze ngo ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye, kandi hejuru yaho wari wavuze ngo ni ngewe ugira icyo ndema nkagikora nkagikomeza nkakigaragaza. Ubwo rero ngahore ikintu ukuntu wakwiyerekana. Amen. Ijambo rya Kristo rigwiri kandi rifite ubwenge bwose kugira ngo mukore ibintu bitatu. Hano birahari: mwigishanye, cyo ni icya mbere; icya kabiri muhugurane; icya gatatu muririmbirane Imana ishimwe. Ni ibintu bingahe? Bitatu. Mwigishanye, icya kabiri muhugurane, icya gatatu muririmbirane Imana ishimwe ryayo. Haleluya. Ibi bintu byombi bibiri bibanza nta gahunda iriho yo kubikurikiranya,
nta hantu byanditse yuko uzabanza ukigisha ugahugura, cyangwa ngo ubanze wigishwe baguhugure wigishwe nyuma. nta hantu byanditse. muzi impamvu ntaho? ni uko ibyo bintu byombi ubikora yirefera, ashingira, ahera kubikorerwa. icyo mvuze ntabwo muracyumva ndabizi. korari sava, murahari neza mwese? ngo nta mikoro y'umugozi mboha umuntu ongera gukora yunamye ndamusanga ndebe icyo yunamyeho. kwigisha no guhugura, otoromandi kwigishanya no guhugurana, bisaba ngo umenye uwuhugura ari kuyihe kapasiti, yahabwa impuguro zimeze gute. ubundi si uwuhugura mama yarigishijwe. aho rero none wajya guhugura umuntu utarigishijwe, aho kumuhugura ukamuhura. niyo mpamvu Paulo ko nebaga ngo nuhugura hugurane uhugwa neza. yego nugira ubuntu abugire atikanyiza. uwigisha nawe rero, uwigisha nawe akwiriye ubwiza bukwiriye kwigisha. hari umuntu uhagarara ku ruhimbi mwese mukabihirwa akigera imbere yanyu, kandi koko wamugani mukumva murabihirwa, agatera haleluya imwe, yashyiramo iya kabiri, yashyiramo iya gatatu, ati mbasabe rero nimuvuge ntahe. iyo munaniye kunyikiriza, kandi mu by'ukuri niwe ubiteye, utabiteye gute? ntabwo haleluya ari imbyino dupfa kubyina. haleluya ntabwo ari nk'uko umuntu yayura. haleluya ni ikintu cyiza comme emotion, nimva mutima zisohoka, mutima umaze gufashwa. kuri iri jambo c'est comme flamme, nk'ikirimi cy'umuriro. yego kandi cyake iyo wakiremo n'umuriro wafashwe. uradutangiza haleluya tukiri mu gitondo turasoma ijambo, ntacyo uratubwira. mbese iyo haleluya ntahirava mu by'ukuri. urazitudubizaho se, urazitudubizaho we wayiraranyaho. witududubizaho za haleluya, banza uduhe igituma haleluya ziza. hari umwigisha warakariye iteraniro, isura irakaye rwose pe. baraho kwirwa ngo nuko batukije. urumva rero kwigisha nabyo bifite ukundi bikorwa. niyo mpamvu haruguru byasabye ngo mugwize ijambo ariko rifite n'iki, n'ubwenge bwose, bizabashoboza kwigishanya, guhugurana, hanyuma muririmbirirana Imana ishimwe. aka kantu impamvu ariko kanyuma ko kuririmbirana Imana ishimwe, nuko kuririmba ni nk'umutemeri, ni igipfundikizo cy'ibindi byose. kuririmba ni impumuro y'ibintu bihiye. burya inkono yose ihumura ihiye. nishaka iri ibijumba, dore ko iyo tuvuze guhumura muhita mwumva ibintu birunze bifite ibirungo byinshi, za seri, za persile, za sauce tomate, twawonja, twa magi, byose. umva n'agakono ka kinyarwanda karahumuraga kandi ari imyumbati igeretse ku bishyimbo. vasi inkono yose ihumura igize ite, ihiye cyangwa iri hafi aho. rero haleluya ni ikimenyetso cy'uko hari inkono ihiye, kandi indirimbo zo kuririmbirana nk'ishimwe ni ikimenyetso cy'uko muri njye hari ibintu bihiye. kuririmbira niki Imana ishimwe.
Kuririmbirana. Nimusome iyi phrase muyitondere. Muririmbirirana. Bikwanditse ndasubiramo muririmbirirana. Imana ishimwe. Aya magambo mwumva Pawulo yabwiye abakorosayi, impamvu mwumva yameze nk'uyabatumye ngo bagende babigenze gutyo, ikorosayi hari hatari hagera inyigisho za Yesu Kristo zanditse, hazari zakahagera. Ahubwo ikorosayi icyo bakoraga ni ukugira umwanya wo guhura bakabitekererezanya. Uyu munsi tukaba twateguye tuti uradutekerereza, nurangiza nawe udutekerereze nk'uko uyu mushiki wacu adutekerereje. Ntiyadutekereje buriya? Kudutekereza, kutubwira, nko kutubarira inkuru, tuganirire. Rero barabiganiraga. Niyo mpamvu Pawulo yabihaye umurongo ati mugende mujye mwigishanya, cya kabiri muhugurane, ubundi muririmbirane ishimwe. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Uyu munsi wa none kuramya dukora, kuririmba dukora, indirimbo zacu ziramya zikora ziti? Ziva hehe? Ziva mu buhe mutima? Iyo mwarakurikiye amakorari, mugakurikira abahanzi ku giti cyabo, muzagenze muzasanga indirimbo ituruka mu buzima umuntu yabayemo. Ntabwo muvuga ariko muramuzi. Kandi abagukubitisha inkuba itagira amaso yabazaheramo. Byanga bikunda iyo umuntu aririmbye gutyo, haba hari abantu bamukubitishije inkuba. Ariko bugacya bukongera bugacya. Burya haba hari amajoro menshi yaraye n'abatari buramuke. Donc indirimbo ugiye kuzigenzura usanga ari ubuzima bw'umuntu. Ukuri wo nguye avuyeho ngaho, haza undi noneho uririmba ibindi by'uko yakuze, by'umugati na nido, bya capati n'amandazi, buri wese mu mwanya we. Niyo mpamvu aho twaturutse tumaze kuva Yesu atuvanyeyo, tuba dukwiriye kwezwa. Mu nyumve neza ngaha muti twezwa iki rero? Buriya hariho le deux façons de sanctification. Hari uburyo bubiri bwo kwezwa. Turacyari kumwe neza? Hari ukwezwa ibyaha, yego, bigakira rwose. Hakaba no kwezwa ingeso n'imvugo byacu. Mana ifashe mu byumve cyane. Abaroma 8:28 kugera kuri 30 haravuga ngo iki? Umva ukuntu bavuga. Abo yamenye kera yarabatoranije, abo yatoranije yarabahamagaye, abo yahamagaye yarabatsindishirije, abo yatsindishirije yabahaye ubwiza. Les 5 étapes eshanu muntu ugiye gukorera Imana wese agomba kuba afite cyangwa yaranyuzemo. Kandi nisote ngo nta gusimbuka nyine, nta gusimbuka. Ubu mwumva esikariye zamaze abantu zibica, ntabwo ari mbi, si uko ziba zinyereye. Haba habaye ikosa ryo gusimbuka imwe gusa. Waba uzamuka, waba umanuka, byo n'ibindi bindi, ariko iyo urenze esikariye imwe wagomba kunyuraho, nudakubita ruseke kuri iyo ngiyo, urahanuka ukubita umugongo kuri iyo, en montant et en descendant. Uzamuka cyangwa umanuka uragira risque nuramukurenze iki esikariye.
rero izi esikariye cyangwa se izi etape uko ari eshanu nimuzumve nshuti zanjye. Wamenywe kera, kumenywa kera nta ruhare wabigizemo. Amen. Gutoranywa kera nta ruhare wabigizemo, ariko guhamagarwa byo. Faites attention. Muko umva urasoma iki? Mvuze ngo iki ngaho mvuze ngo iki? Mvuze ngo iki? Uwamenywe kera nta ruhare wabigizemo, watoranywe kera nta ruhare wabigizemo, ariko mu guhamagarwa iriya empty role harimo akantu k'uruhare rwawe kitwa kwitaba. Amen. Numvise ijwi tanto naryumviye mu gihuru nk'irya Mose. Yego numvise ijwi, okay, naryumvise nikubise hasi nubamye, wo ni Paulo ariwe Sawuli, ariko byanga bikunda j'ai écouté, narumvise. Amen. Urumva kuri etape ya gatatu dufite mwiki akantu kacu k'uruhare ko kumva no kwitaba. Haleluya. Bibutse iyo umuntu arimo kuririmba ari imbere y'Imana ameze nk'urimo kwitanga, hariya hirya mu baturanyi babyita consécration, arimo avuga ngo nditabye. Niko mon ami wari wakaririmba uri wenyine, karimba uti nditabye Yesu. Jemima wari wakaririmba wenyine mama wanjye, nditabye Yesu, kakakumanukiramo mu mitsi no mu mara mato n'amanini. Ndaje mu amaraso byonyine ukivuga ngo nditabye Yesu, yego ukumva urimo uraza koko, ukumva mu buryo bw'umwuka urimo uraza pe, ukumva urimo urayegera pe. Amen. Paulo yandikiye Timoteyo yamubwiye ngo iki mu rwandiko rwa kabiri rwa mbere 2:15 yaramubwiye ngo ujye ugira umwete wo kwishyira Imana. Mu gifaransa aravuga ngo efforce-toi de te présenter devant Dieu. Gira umwete wo kwishyira Imana nk'ushinga toi seul, wenyine ubwawe wijyana, ntawe uguhamagaye, ntawe ugusunitse. Efforce-toi, itera umwete ubwawe wo kwishyira Imana. Kukuramya turamya gukwiriye gukorwa n'umuntu watsindishirijwe, qui n'a aucune culpabilité, utari coupable ikintu runaka, bohotse mu mutima rwose. Haleluya. Bohotse mu mutima rwose, bohotse mu mutima rwose. Amen. Gutsindishirizwa icyo abafaransa bita justification, être justifié, gutsindishirizwa ugomba kumenya kutsindishirizwa arabanza akaba accusé, araregwa. Umuntu atsindishirizwa yaramaze igihari uregwa, accusé. Muranyumva neza? Nyuma yo kumara igihuri uregwa, Yesu ashimwe, ariko gashinjwa, ubundi ugashinjurwa, urukiko rukamanuka rukaza kuri tere ku kiburanwa, biragenda bigufata mana yanjye, biragenda biba bibi. Yesu Kristo we uko urukiko rumanutse rugasigagenda biza, abashinja baje bakabihuhura. Oh my God. Kugeza ubwo ukatirwa, kugeza ubwo ukatirwa. Condamnation. Ibaze n'ukuri igihe twamaze turi abaregwa, twaratsinzwe, twarakatiwe. Ibaze n'ukuri. Ariko umwami wacu Yesu Kristo
icyubahiro kwanza mbanze nebe. Umwami wacu Yesu Kristo ndafashije ma umwunganizi wacu utishyuza, hatabanje kubaho negociation y'ibyo uzamuha. Uwo munsi igihano kiri bushyirwe mu bikorwa, nibwo yaje nashimwe, nibwo yaje. Dufite impamvu zo kumuramya my dear. We have reasons. Dufite impamvu nyinshi zo kumuramya. Oh my God, nimubikurire mu murebe arimo avugana n'urukiko hariya ntanahari, adiringa nabo bagati I'm ready to pay everything. Niteguye kubariha ibyo yangije byose. Mumurekure igihano cye kingeho. Icya kabiri, mbishyura amahazabu n'amagarama, ariko murekure. Mes amis, hari ijambo ry'Imana rimfasha nkumva mbaye byatse, mbaye nk'umusinzi. Uko mwicaye hano mwese hano mufite ibintu mutarangije, ntabwo njye kuba muri mushakishwa n'inzego z'umutekano. Orohambaganirire we ndaje mbaho ingero zifatika n'ukuri. Murasanga kandi ibyo mabwira ari inzoga zose ntabwo wazishyuye. Abagabo barunyoye bagaheha bahise babyumva. Ntabwo inzoga zose ku tubari twose ziri peye, ntabwo mwishyuye rwose. Kuko n'igitondo mukizwamo, n'igitondo mubabarirwa, iziryo joro ryakeye zari zanditse nk'ideni, ntizari zishyuye. Inda zose mwateye siko mwazemeye, kandi imbere y'Imana zirazwi ko zari izanyu. Izo nda zose zagoye gutuma ushakishwa iwanyu muri Nyamasheke, Rwemasha, Kazaza, Kizinga, Ngoma na Kirehe, Sake na Rukumberi, Gisagara, Runyombyi, Akanyaru. Aho hose wagombye kuba urimo ushakishwa, kuko hari inda wateye utavukishije, utareze. Nta n'ingosha y'umubyeyi, nta n'igikoma cy'umwana wohereje. Ariko Kristo Yesu il en est occupé, yarabyiokupye byose. Uyu mwanya wo none ni ukuri ntabwo uhigwa, ntagushakishwa. Kuko ushakishwa uri ko warubonetse, n'abataraha baraboneka nkanzwe mwebwe. Ufite nimero do telefone, utuye ku muhanda nomero, gipangu nomero zinizi, utega bisi muri gari yi wafatwa byota. Dufite inzego zikora, ariko urinzwe gusa nuko Kristo il a tout payé. Il a tout payé.
Il a tout payé. Ufite impamvu yo kuramya. Ufite impamvu zo kuramya. Yanyishyuriye, yenda yose, yambabariye ibyaha, singira icyiza nkora, cyiza nkora, nibesherejweho n'ubuntu bwawe gusa, nezwa nawe. Anyishyuriye yenda yose, yambabariye ibyaha, hariho abantu bibye batasubije ibyo batwaye. Abo bose Yesu yaragiye arishyura kandi avugana nabo bibye. Uyu munsi uri amahoro. Kamabwire iki kintu ndimo kubabwira, d'un côté urimo urabona ari ikintu cyagombaga gukorwa physiquement, byo kubonana rwose face à face n'uwo twangirije, ariko we don't know how. Ntabwo tuzi ukuntu Yesu abigenza, yego akavugana n'uwo mutima twahemukiye, akawubwira ati reka umuntu, uwo mwana nzamurera, ariko reka ishyano ridaye, mureke ndimo ndamurwaza, nukondora, yabaye ibandi cyane, ariko ndimo ndamutunganya. Ubwo sinamutunganya nawe umuri inyuma n'imijugujugu ngo nazane indezo. Abakobwa banjye ntanda zavuyemo, gukuramo inda se ntabwo igihugu cyacu kibihanira. Iyo umwana ajugunywa agatoragurwa, nyine baramureka agataha. None se zijya zose wazibajwe nande kuva wagera muri Kristo Yesu? Dufite impamvu zo kuramya. Amen. Dusomye ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa mbere rwandikiwe Abakorinto, igice cyaho cya 14, umurongo wa 26. Dusome. Nuko bene data, iyo muteranye bimera bite? Umuntu wese afite indirimbo cyangwa amagambo yo kwigisha, cyangwa amagambo ahishuriwe, cyangwa ururimi rutamenyekana, cyangwa amagambo yo kurusobanura, nuko rero byose bikorwe kugira ngo abantu bunguke. Ndashaka kuvuga ijambo rivuga ngo umuntu wese afite indirimbo. Donc no mu iteraniro buriya haba harimo n'indirimbo. Mu iteraniro twagira umwigisha, ariko haba harimo n'iki? Indirimbo. Ibyo nababwiye ngo indirimbo ikwiye kuzamuka mu mutima, ugeze igihe cyo kuririmba kandi ufite impamvu yo kuririmba. Byose bikwiye kugira iterano gite ryunguke, rifashwe. Imana ishimwe. Haleluya.
Abaheburayo 2:12. Abaheburayo igice cya 2:12 haravuga ngo, Abaheburayo 2:12, nzabwira bene data izina ryawe, nkuririmbira ishimwe hagati y'iteraniro. Amina. Nzabwira bene data izina ryawe, nkuririmbira ishimwe hagati y'iteraniro. Uwo murimo w'indirimbo tugomba kuramya mu bikorwa.